Tatofira wowe izina rya Yesu ukuntu mufite n'amazina meza bambi. icyo nakwibye cyose ndakiguha. Ngaho ima ya telefone yanjye. Ya telefone Yesu singi ubu ngubu. Na pusheti iri hari. Satani kwa jina la Yesu. Ibi ntabwo nta kibazo. Ariko rero ntimuzongere kwiba guhera ubu ngubu mubireke kuko kwiba ntago ari byiza rwose. Twamaze kubona ingaruka zabyo. Twabonye. Namwe nangaruka nta yindi muri bongere guhura nayo. Ariko nyine baca umugani ngo akabayecwere nikoga wasanga ingegeri zagumya kurasa. No kuva kwizima. Oya nta kintu ntacyo muzaba rwose ntimuzongere no kwiba nimwihana kwiba nta kibazo. Mwana igenza neza radio na za nkweto. Wasanga ari wundi mwana twibye bwa nyuma. Wasanga kanje kubwira we. Nanaga zinsigiye. Iwe. Oya. Uyu no mwami yize. Akira we. Umfatura mukure. Wapi. Cyane bino bigweto bye we. Nabitwareka habi. Ndabijyana ariko nyine we. Naba ari bijyana. Wenda nyire ariko wenda ba tuzonya no kwiba gose. Bane reka tubijyane tugaguka tugende gose. Ubwo aho ngaho ndagukurikirana kumva cyane. Baba we busa turamubona. Ayiwe. Wapi? Baba tipe narabarogesheje ariko sha ako bwari ubugome. Akuse Uko man. Radio ni. murabigaruye se? Akuse. Nari. Akuse. Ubundi mwajyaga kwiba mwabuze iki? Byari ubushomeri doye baba. Byari ubushomeri? Yego. Ambabwire rero sibyo? Yego. Muzongeye kujya mwiba. Mukajya mupfa kwiba n'abantu bazi mwabantu. Yego turabyumva. Ubundi se ambabaza weho witwa ngo iki? Yonyita Tofira. Wowe Izina rya Yesu. ukuntu mufite n'amazina meza bambi ariko ntimuzongeye kwiba. Yego gose. Kuko ntago kwiba buriya ntago wamenya umuntu uri kwiba wari. Aha. Wadishiye n'ibyatsi nge ntago nzanya kukwiba. Ntago buriya kamabwira. Ndabababariye mugende. Uratubabariye. Ndabababariye mugende noneho ntimuzongeye kwiba. Urakoze. N'abateje. Urakurya ibyatsi. Murabiki. Bivuye kwe mutima. Bivuye ku mutima rwose. Mwigendere naribi. Urakoze. Mugende naribi rwose. Urakoze.